Uyu munsi ndashaka kuganira n'umusore wicaye avuga ngo ngiye gushaka. Uyu munsi ubu butumwa nubwo umusore ugiye kugira gute ugiye gushaka niki ushobora gukora niki ukwiye kwitondera mu gihe ugiye gushaka. Ye kuzabana na kirere tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo hagarutse. Nemeye ko mubera umugabo, nemeye ko mubera umugore ni byica mu mbabarire ntago ndasezerana nje. Ahantu nasezeranye se ndakamaniko. Ujya mwirukaka tuzajya mu murenge ryari mujye mumanikaka akaboko umanika gati wicaye hajya kukamanura ugahaguruka biriya bintu ntago ari amafiyeri uzi ko umukobwa n'umusore mujye mu murenge mukumva urugamba rurarangiye vuga ngo ndabashohoje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amahoro y'Imana nabe muri mwebwe abakunzi ba mama Charlene ndabakunda cyane I love you so much murahita musubiza ngo I love you too muze kubinyandikira nabonye hari aba mama rwose cyokora hari abantu mugira urukundo rudafite n'icyo rushingiyeho Imana ijye bampera umugisha uko mbatekereje numva narabuze ijambo ryo kubabwira mbese muri abantu beza muri abantu b'ingenzi kandi burya mu ntera kuraje nuko mutabizi murampamagara abakobwa abaki mwese muti cya kiganiro nacyumvise wakoze hari n'umpamagara ngo mushalire bwa buhamya watanze yu ubwo abandi rero birwa batubwira ko ubuhamya budakwiriye sha tuzabutanga tuzareka gutanga ubwawe ariko tuzatanga ubwacu rero ndabakonda cyane kubwo urukundo mukomeje kungaragariza no gukomeza gukora subscribe rwose ndabashimiye cyane ubushize rero nahaye inama abakobwa bagiye gushaka mbabwira ibintu nka bibiri mu bintu byinshi mbabikiye uyu munsi ndashaka kuganira n'umusore wicaye avuga ngo ngiye gushaka uyu munsi ubu butumwa nubwo umusore ugiye kugira gute ugiye gushaka niki ushobora gukora niki ukwiye kwitondera mu gihe ugiye gushaka ntago umuntu ibintu byose umuntu yitondera cyangwa ibintu byose witwaza ugomba kugira gute ugomba kuba ngomba kubivuga muri aka kanya ariko ndakubwiramo bike ubutaha nabwo nzavuga ibindi dufite ikintu gisigaye cyeze mu ngo z'abantu bamaze kubana bamaranye iminsi bamaranye igihe runaka dufite ikintu cyo kutanyurwa ikintu cyo guharara no guhararuka hahandi umugabo yaryoherwaga no kureba umugore wakiri umukobwa ndetse muri ibyo bihe akagukurura ukavuga uti uyu nguyu ngomba kumujyana mu rugo akambera iki akambera umugore yego hanyuma wagera mu rugo wamugeza mu rugo ugatangira kubona inengezi inengeze sindi buvuga imico ye ntago ndi buvuga uburyo gusubiza sindi buvuge kragite ahubwo inenge inengeze amaguru inenge mu maso he inenge imiterere ye ameze gutya ugatangira kumva urimo kurozinga urimo kwicuza amazuru ye amatwi ye amaboko ye intoki ze amaguru ye taye ye uburebure bwe igikarake mu maso he ugatangira kwicuza ibyo bintu hari inama rero nshaka kukugira kugira ngo utazicuza n'ubushize nabwiye abakobwa narababwiye ngo hari ibintu ukwiye kubanza gutekerezaho bishobora kuzagufasha mu kwirinda kwicuza nababwiye ibintu bibiri nababwiye ko umukobwa agomba gutangira gutekereza mu iterambere ryo kuzatunga umuryango mu gihe atarawurema mbabwira ko bagomba gukora ekonomi mu mafaranga bahembwaho kugira ngo bayamarire mu cyangwe batangire baniteganyirize mbabwira n'irindi jambo rikomeye ngo ntuzizere yuko ugiye guseka no kurira bizazamo nibyo bintu nababwiye kandi hari n'ibindi byinshi hanyuma wowe musore kugira ngo utazicuza uti imisaya ye rwose urabona ko haburaga gato ngo agire imisaya myiza urabona amaguru ye ni meza ariko harabura gatoya
amabuno ye atereye hejuru urabona nibura umva ngewe ndashaka kukubwira icyo ugomba kwitondera mbere yuko ushaka kugira ngo utazajonjora umugore wawe mumaze kubana nujya kurambagiza ntukamere nk'umuntu bateye urushinge uri muri koma bari gufatira imyanzuro ujye ugenda uri wowe ntihakagira umuntu ugushimira reka nkubwire ntihazagira umuntu ugushimira utazicuza ntuzashimirwe n'abakungu muziranye ntuzashimirwe na papa wawe ntuzashimirwe na mama wawe ntuzashimirwe n'umuntu wari we wese uzashimirwe n'amaranga mutima yawe n'umutima wawe kuko nibyo bitazakugiraho ingaruka cyane hanyuma rero numara kwishimira kwishima ukishimira umuntu mugiye kubana banzo bitekerezeho nimbunwa n'inzoga uzajye kurambagiza utanyweye ntuzajye kurambagiza ushonje ntuzajye kurambagiza ufite stress ntuzajye kurambagiza ku gitutu cy'abakotse gitutu ngo urakuze ngo ugiye guca umuryango ngo bagushyireho igitutu ibyo bintu ntazagira umuntu ugushyiraho igitutu ntuzajye kurambagiza ufite stress n'iyi nimwe uzajye kurambagiza wishimye uzagende wambaye umwenda wishimiye uzagende wariye wahaze utuje utananiwe umveka nkubwe nushaka uzagende ubanze ufata akaruhuko kugira ngo imyanzuro uzafata utazavuga ngo nari mfite iminaniro myinshi ngo nari maze igihe ndarama majoro mu kazi nari mfite stress ya mama banyotsaga igitutu bagenzi banjye bahoraga nono uzagende uri wowe kandi wuzuye ugende utuje umeze neza Iyo munagiye kurambagiza buri wese agira ibyo akunda. He, buri wese agira ibyo akunda kandi n'uburenganzira bwawe kurambagiza ibyo ukunda si icyaha. Buri aho kugira ngo uzafate ibintu upfuye gufata. Uzafate ibintu wishimiye ushaka. Mujye utarabibona. Uzabirindire. Mujye utarabona umuntu ushaka. Uzamurindire ko ntuzahubuke. Icyo si kimwe cya mbere nkugireho inama ngo uzarinde ntuzashimirwe n'umuntu n'umwe uwo muntu ugushimira nibyo akunda nibyo bimurimo ariko nawe amarangamutima yawe arakora n'umutima wawe urakora ufite ibyo ukunda n'undagira ibyo agize gute nibyo akunda hari umuntu wicara akavuga ati nge ninjya gushaka nkeneye umugore nkeneye umugore ureshya gutya ko n'uburebure muze kubushyiraho ariko nushyiraho uburebure ujye ujyana na metero hatutazavuga ngo haraburaho gatoya murangurira uyu munsi muri kumva hanyuma impamvu nahereye kuri iki ngo uzirinde kugira umuntu ugushimira niba gushimira bakakubwira ngo kwa runaka hari umukobwa nawe uzajyana y'amaguru yawe ujyana amaso yawe n'umutima nawe wirebere nubona biri guhura ibyo bakubwiye umushime ariko urutoto buraku gushimirwa bizana ingaruka umuntu aramutse uramutse ushimye umuntu ukabona abandi bamushimye n'umugisha mwinshi ariko ugize abantu bagushimira umutima wawe utarashimye wazicuza ntuzifuze kubana n'umuntu bagushimiye wowe utamushimye bazamugushimire bamugupresente bakubwire ngo ibi n'ibi hanyuma nawe mwibanire umwigenzurire ubimurebeho ubigushimishe ibikuzure ugende nk'umuntu utagiye mu kiziriko cyo ni ikintu cya mbere nashaka azaba ari bashiki bawe nibashaka azaba ari papa wawe nashaka azaba ari mama wawe nizishaka z'ibishuti zawe magara naba basaza tugira ngo binararibonye hari n'abantu bajya gushima bakagira ibintu bashyiraho hari n'ibintu mushyiraho bitari ngombwa hari ibintu abantu bashyiraho bitari ngombwa hari n'igihe umuntu ashobora kukubuza umuntu mwiza w'umugisha kandi w'umumaro kubera impamvu zitari ngombwa kuba umuntu avukana n'abantu babi ntago bishobora kuvuga yuko we adashobora kuba mwiza icyo turakizi kuko ntago abantu bose bavukana baba ari beza
Kandi kuba umuntu yabyarwa n'ababyayi batari beza ntago bishoboye kumwambura ko we yaba mwiza. Umuntu ntakazire ahakomoka, ntakazire ubwoko bwe, ntakazire aho atuye, ntakazire se uri muri gereza, ntakazire papa ufite imyitwarire mibi, ntakazire nyina wabaye indaya, ntakamuzire. Kuko umuntu yubaka amateka ku giti cye amukomokaho. Ese umugano uvuga ngo indi byara mweru na muhima usobanura iki? Ntakazire ko atize, ntakazire ko yayacikije, ntakazire, ntakazire, ntakazire. Siko umuntu akwangisha umuntu kubera ngo ubwoko bwe. Nkuzi ko umuntu akwangisha umuntu ngo kubera se. Umuntu akakwangisha umuntu ngo kubera mukuru wameze gutya, ngo kubera runaka ameze gutya. No. Icyo ni icya mbere. Ni inama ya mbere nari nkugiriye nkubwira ngo amaranga mutima yawe mu gushaka ajya akora ntugashake ko amaranga mutima y'abandi bariya agushakira bajye bagushakira gushaka no kuranga biremewe hanyuma ubari wowe ushima igihe cyose uzatwara umuntu utishimiye uzaba bari bihe byose icyakabiri umuntu wese agira amaranga mutima y'ibyo akunda nimba ukunda umukobwa mwiza Nubuhe bwiza ukunda wa muhungu burebe hakiri kare n'umugezi wawe mu rugo bizaba byararangiye uzaba wamukuye ku isoko uri kunyumva kandi nzababwira ubuhemu mukorera abakobwa nzababwira ibintu bibi mukorera abakobwa bizatuma mugira n'ingo z'imivumo n'abana b'imivumo mukazapfira mu mivumo mugapfira mu nyatsi z'ubuhemu Nujya gushaka umukobwa ukajya kumushaka uzabanze ibyo ngibyo ukunda sinkubujije uburenganzira bwawe ariko banze umurebe ukunda iki ukunda ufite amazuru angana gute nuduto nutunini nakubwiye ngo nushaka uzaza ne metero ariko ntuzamugezeyo ngo uvuge ngo afite ibizuru binini cyangwa ngo afite akazuru gato kandi waramurambagije ubireba none se waruzi ko Waruzi ko numugeza mu rugo amazuru azagabanuka. Ayo wamurambagije afite niyo yanzanye wawe. None utangiye kumwitegereza yarabaye umugore wawe, utangiye kumubwira ngo afite amazuru manini cyangwa afite amazuru mato. Nese nimba afite amazuru mato, waruzi ko najya ari wawe mu rugo amazuru azakweduka akaba manini. Uzi ko mukabya. Banzu here ku mutwe mu gitwariro umurebe. Ijambo ntashaka nuko zajya kumucyurira imiterere ye kandi waramujyanye umurebo waramujyanye umurebo banzu murebye urebe uti mbese imisaya uko imanutse nibyo nkunda nushaka uzajya nduzane nivo ya indi bashyira ku nzu ugende womekeho urebe umurebe neza imisaya ye niyingiye niyukunda utazamugeza yo kavuga ko afite ibinga kandi wamujyanye arifite nese waruzi ko nagera yibinga rizagabanuka cyangwa rizakura abashari batwe yego banzu urebe nkunda umugore ufite amaguru meza oya rwose nujya kumurambagiza amaguru yo ntacyo ariko haraho turi bugongane tu Muzama kometi mbina wabonye. Nimba ukunda amaguru ameze gute. Mbese nimba wumva ko utajyana umuntu ufite inenge. Banza umupime hose urebe. Nimba ari amaguru ukunda ageze gute. Nushaka uzamubwira uti ndashaka kushari ndashaka kureba amaguru yawe uko ameze. Umurambagize iyo umuntu agiye kugura imodoka. Iyo umuntu agiye kugura imodoka ashaka umuntuza ashaka umukanisha ubizi neza kugira ngo arebe amapine muri moteri uburyo inywa ibintu nk'ibyo akaverifiya banze umuverifiye ntago ari icyaha ariko ntari ibyo ntakwemereye biriya nzabikubwira nzababwira icyigisho cyabyo nyuma ubu niho umutima ugiye uti wose tuzatestinga ntabyo nkubwiye ibyo reba igihagararo cye nushaka uzambwira uti nyereka amaguru yawe uko ameze kuko nundi bagenda bayanitse si wowe wenyine azaba yayeretse bayereka abahisi n'abagenzi uri kumva murebe cyo navugaga niki banze umurebe nimba ukunda umukobwa utarengeje ibibiro genda umujyane ku munzani genda umupimisha urebe ibirafite
Hejo bundi nageri wa utangira umujuju bye ngo urabona ibyo biro kuntu bingana wabumvanye wabo sabifite. Wabumvanye wabo abifite. Ngo dore ukuntu hisu hengama ngo dore ibinyenyanza byaraje umva mukora makosa mu ngo zanyu mwabagabo mwe. Hanyuma numara kumupimisha ibiro. Ukamujyana afite ibiro 55 cyangwa 60. Hari ikosa utazakora n'umugezayo. Ntabwo uzamutuka ngo ubwo usigaye uteye ute. Usigaye unganute. Nubona afite ibiro uzamujyana kwa muganga kugira ngo bamuhe ibiryo banamutege ku buryo ngomba kugabanya. Ibiro ntabwo uzabimufata ngo ubyomekeho nkaho hari ikosa yakoze kuko ni ikosa muzaba mwarakoranye muri babiri. Nimba se waramuvanye wabo afite ibiro 50 akaba ageze iwawe ageze mu ijana. Ni ibiro yamereye iwawe urajya kubimugerekaho ngo ni ibyaha yakoze nimufatanye urwo rugamba. Urumva mufatanye urwo rugamba rw'ubwo bunini udashaka utanakunda wagiye kumushaka ari mutoya mufatanye urwo rugamba uvuga uti mugore wanjye nkunda ubu tugomba kugabanya bino biro wimutererana wimucyurira ko ari munini wimucyurira ibyo binyenyanza afite wimucyurira ngo ubu usigaye usute usigaye ungana gute mwaba muri ku meza mwaba muri mu cyumba yabavuye gukaraba kugeza ubwo asigara nipfunwe hakagira isoni imbere yawe y'ubuni natishye zeho uri kunyumva hari igihe mba numva nafata n'inkoni ko uzu ukuntu mubabaza abagore banyu wijya kurakazwa n'imiterere ye banze umuhindukize ubu nari no kubikora kuri kamera ariko sinabakira muhindukize umubwire uti hindukira sheri umubwire uti tambuka ndebe sheri ubirebe ubanze ubirebe mutarabana urebe nimba ari sawa ariko ni umugeza yo kubera igikoma no kubyara imigunguzi igatangira kuza urumva hasi hari hatoya hejuru hagatangira kuba hanini hano hakaba hano hano hakaba hano wijya kubimuhora ntago ari kwa mujyanya amezi muri make nimba ushaka umugore ukunyuze banze umurebe mu buryo burambuye udahubutse n'umujyana umwishimire kandi bizaba nyuma uzabyirengere ntuzajye kwirwa umumenasa umusitres reba yo matama ubyibushye nk'udatekereza ibaza umuntu utinyuka gufata umugore bararanye ngo ubyibushye nk'udatekereza buni kuki mu bindi discipline ubundi agaciro k'umugore murakaze none ubu ngubu mwatumye abagore basara barasaze uwo mugore wese arahagira ajya muri gym abagore ntibakiryama ngo basinzire na za rasiyo basigaye babagaburira n'abandi bakajyana muri gym nimba mutarimo nabizi ubirirwa babapyeta kandi n'ibiryo birahenze kubera stress mwirirwamo bashyiraho dore ukuntu ugana dore ukuntu umezi hafite ubwo bayo kuzamuca inyuma ese ubwo ni umuca inyuma uzaba umubaniye ibintu byose ukunda birambagiza urebe ko abyujuje n'umujyana muzabane nta kibazo wijya kumuca inyuma ngo kuko abonye ngo akagore muryamana ngo kagafungana munda wibuke ko nawe wamufunganyaga urumva uvana inyatsi mu rugo rwawe witangira kumuca inyuma ngo asigaye ngo atakwitaho ngo nkuko yakwitagaho mbere ariko mwagiye mushyira mu gaciro mbere yakwitagaho muri babiri none ubu ngubu mumaze kuba bangahe ubyaye abana batatu nawe wa kane umwe abarimo kumwosa undi ari munda undi ari kwiyanduza hariya ubu ko kurabona uyu mugore koko we wamufashije ese wamufashije kuri mu rugo wamufashije mu kwita ku bana wamufashije mu mirimo yo mu rugo ukamufasha mukayivamo vuba nawe akajya kukwitaho kwaje ubu koko koko imbaraga yakoreshaga muri babiri none mumaze kuba batanu koko bimuhore none se ni gute umuntu azazira ko yakubyariye ni gute umuntu azira ko ari kukurerera ese ubundi uburyo umugore wawe yahindutse nta bufasha wamuha
kuri umufasha we erego uri umufasha kuki umugore abanyamwigendaho kandi uhari uri umugabo we banzo bitekerezeho wihubuka kandi nufata umwanzuro wo gushaka ikintu kizakobera cyiza ugasazira mu mutuzo no mu mahoro nukunda umuntu uzamukundane n'ibyo afite byose nemeye kuzabana na kirere tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo hagarutse nemeye ko mubera umugabo nemeye ko mubera umugore ni byica mu mbabarire ntago ndasezerana nje ahantu nasezeranye se ndakamaniko ujya mwirukaka tuzajya mu murenge ryari mujye mumanikaka akaboko umanika gati wicaye hajya kukamanura ugahaguruka biriya bintu ntago ari amafiyeri uzi ko umukobwa n'umusore mujye mu murenge mukumva urugamba rurarangiye vuga ngo ruratangiye hagiye gushya ni mutaba maso mugira ngo niko yabirangira ari amagambo muvuga mujye muyatekerezaho mbere yuko ukamanika akaboko n'umushima impamvu ugomba kumwitondera nuko ugomba kumujyana ukamujyanana n'ibye byose buriya rero ibye byose uzamujyanana nabyo hari ibyo uzi n'ibyo utara n'ibyo utazi nemeye turiye tutariye tubyaye tutabyaye ibundi bintu murahira muzi ibyo ari byo muzatandukanywa n'urupfu nge nabwiraga abasore ngo banza witonde pe kuko izi ndahiro muri kujya mu murenge kurahira izi ndahiro mugahagarara ku ruhimbi izi ndahiro zizabakoraho harya ngo abagore ni benshi ngo abagore ni benshi na mbere umuntu mubi wirwana urugamba rwo kwazaba mubi naba mubi uzakoreshe imbaraga zose zatuma umuhindura akaba mwiza ariko wivuga ngo ni mutandukana uzashaka undi se wabyaye izi ndahiro mujya kurahirira mu mirenge izi ndahiro mujya kurahira mu misigiti izi ndahiro mujya kurahira mu kiriziya izi ndahiro mujyana ku ruhimbi ngo nemeye iri jambo ryitwa ngo nemeye rero sha uzamwemera umwemerane n'ibyo wamenye n'ibindi yaguhishe ubwo rero amahirwe na inama nakugira n'ibyo yaguhishe ibyo yaguhishe utaramenye ya mico ye za ngesoze bimwe bizaturumbuka mwarabanye bimwe atakubwije ukuri ntiyakubwiye ko yabyaye umwana hanze ntiyakubwiye ko yari afite undi mugabo bagatandukana wo mu ibanga erega abantu b'ubu ni ninja n'abakoboye usanga umukobwa afite abana nka batatu mu cyaro yari abasigiye nyina cyangwa nyirasenge cyangwa nyirakuru byara nyina ubundi akaza agafunga ubusa njye nafunze wamenya ko mfite batanu jama itonde ubanze utekereza ibyo ugiye gukora kandi ziriya ndahira abantu barahira nzigisha ikintu bita indahiro ku giti cyayo nzabigisha kwitondera indahiro mwirirwa murahira ngo mugiye kubana ariko iyi leta yacu igira ubwenge we Imana igikomeza ibashyigikire ubu ngubu bari kugenda babigaho babigaho tubu guhita mubana mugahita mutandukana ntibikemewe ubundi mwari mwarabigize business niyigira nabishaka undi ibaze nk'uwo mushinga ujyana mu rugo wowe urumva waba umugabo ese wumva we waba umugore njye sinjya mbasha kwinginga ibintu by'abagore umva sheri nimbuzi kutazabasha kwinginga umugore vuga ngo urugo rwakunaniye abagore se ko batunzwe no kwinginga izo za kode zawe uzazinjiza mu rugo nutamwinginga nawe azabona abandi bamwinginga ariko nta makuru ufite iki gihugu gifite abagabo bazi kwinginga abagore batari ababo bazi kubaha keye shima umuntu numara kumushima umujyane kandi ubwire umutima wawe ngo uyu mugore ngiye kubana nawe ndamujyanana n'ibye byose ibyo byose nigeze mbona abantu hano baje kuri kamera ngo twabanye ntazi ko afite umwana ngo twabanye reka nze mbabwire ibi bintu ntago byatuma utabana n'umuntu
Ese ubundi umwana kandi buri ari inyana y'inka. Hari inyana y'inka nta kibazo wagira. Ariko umwana uzaba fande mwabagomemwe. Umwana uzaba meya. Umwana uzaba deregiteri, umwana uzaba dogiteri arutwa n'inka y'inyana yavutse. Ku buryo ujya gusigana n'umuntu ngo uyu mwana ngo si uwanjye kugeza ubwo umwana akurana gahinda. Ngo nabanye n'uyu musore ngo ntazi ko yabyaye. Kubyara se ni bibi. Nabanye n'uyu mugore nzi ko ari umukobwa sininzi ko afite yego yakoze amakosa. Ariko umwana uramubaza iki di? Uramubaza iki ko ejo bundi uzaba uri umukambwe ako azakwita kuri umugabo wa nyina ko azakugirira neza uramubaza iki uyu mwana? Iri ni ikosa abantu bakwiye gushwanira ngo mwabanye utazi ko ngo afite umwana. Nibyo yarahemutse. Ntabwo mbashyigikiye abantu bahisha ko babyaye. Hari n'abantu bajya bambwira hano hari ibintu bibiri bajya bambwira. Baba mashare ngo ntukavuge kutize ngo kandi si ngombwa kuzajya uhora ubwira abantu kuri umugore. Egwe merita mukesha Imana. Njyewe mpisha ko ndi umugore ngo bigende bite. Umva rata ndi umugore ndetse w'abana batanu. Mpishe ko ndi umugore ndi n'umubyeyi. Cyo kuvuga ngo cyakora muzi kwitereka si ibyo mugenda muhisha mugahisha ko muri ingoroji ngo muri abakobwa mwarabaye ingoroji. Niwemera umuntu iri somo nzaritanga uko ujye umwemerana n'ibye. Burya ijambo ryitwa ngo ndakwemeye usibye ko nzarivuga ukwaryo. Sha ngo ndakwemeye sha mubona ibyo murahirira. Ijambo ndakwemeye ni ijambo ndakwemeye nemeye nta gahato nemeye n'umutima wanjye mbyemereye imbere y'Imana mbyemereye imbere y'abantu. Ese muzi ko izi ndahiro zigenda zikarangirira hano? Ntabwo nzamuhemukira na bwa bugambo muteretana mubwirana muri babiri. Reka mbabwire ibyo murahirira mu rusengero no mu murenge byo biroroshye. Uwakubwira ibyo mwavuze muri babiri buriya birana byo nzabyigishaho ikindi gihe. Bimwe muvuga muri babiri ya magambo muvuga ntabwo nzakubabaza ntabwo nzaguca inyuma. Muzi ko byandikwa ahantu? Mwari muzi ko amasezerano atarariya mwakoreye imbere y'abantu gusa. Hari n'andi masezerano mwagiranye muri babiri murangije muyarengaho. Abagore mubabaza abagabo n'abagabo mubabaza abagore. Biriya bintu byose bizabatera icyaka muzahobagira. Niyo mpamvu nakubwiye ngo banza utekereze ku byo ugiye gukora kugira ngo uzagende ube n'umuntu w'umugabo. Uwo muntu wemeye. Uwo muntu wemeye, uwo mukobwa wemeye. Mwemere. Umwemerane nibye utazi utaranabona. Kandi nunabibona uzakomeza ube umuntu w'umugabo ukomeza umwemere. Uzamwemerere iyo aho munda he hangana naho urushishe. Nazana n'ibinyenyanza uzakomeza umwemere kuko nibyo wavuze. Cyangwa se ibintu ni bibiri. Nujya gusezerana uzavuga uti sezeranye n'uyu mugore nagira mu nda hanini tuzahita dutandukana. Uwo mugore nawe azagenda bizi azagenda bizi ko inda ye niba nini muzatandukana. Ubwo bishatse kuvuga iki? Hazashyiramo imbaraga hazajyanywa za ngombo harye anywe n'amazi ari mu indi muyirirwe muri tize. Avuga ati rwose urugero nguhaye hagenda bizi ibyo mwasezeranye. Indahiro ibyo musezerana rero mukunda uko ari hanyuma uzakomeza unagire gute uzakomeza umukundi. Utwo ni utuntu duke yamvuze ubutaha nzavuga n'ibindi nzakugira inama no mu bindi. Nzakugira inama nkubwira ukuntu uyu urugamba rubaye mu rugo kubera ko umugabo ari umutwe wirinda kuba ikibuno ukaba umutwe. Iyo umuntu se atari ubundi iyo umva nkubwira iyo umuntu atabaye umutwa bikibona ubundi ni ibintu bibiri. Ariko kuko Yesu yahaye icyubahiro abagabo akavuga ngo abagabo bagize umutwe uri umutwe w'urugo rwawe ngo nkuko Yesu ari umutwe w'itorero ngo kandi ngo nkuko Kristo yitangiye itorero ngo n'umugabo ajye yitangira urugo rwe. Inzara ntigatere ngo ube ari wowe wa mbere wiruka
ubukene ntibukaze mu rugo ngo bari wawe wa mbere ujya gutoroka tereka mbe nikatira muri karitsiye nzerere hanyuma ndaza abana basinziriye oya ujye ufatanya urugamba n'umugore wawe n'abana uhumuriza abana ubabwire ko nubwo bimeze nabi ejo bizaba byiza hanyuma ndabakunda n'ukuri zinama nzibahamba kunze kandi ndabizi ko namwe mu nkundo mana ibahe umugisha rero iki kiganiro ni cy'abasore ariko mbona ko harimo n'abantu benshi bashobora kugikuramo inyungu nawe wa mugabo we wagikuramo inyungu wowe uhatira umwana wawe gushaka uwo ushaka azashaka uwo ashaka ntabwo azashaka uwo ushaka wowe hanyuma imana niba humugisha ndashoje abatarakora subscribe ni muyikore mukoreshe ya mutange na comment inama n'ibitekerezo byose birakenewe imana iba humugisha kandi abafite umushinga w'ubukwe imana ibashyigikire ikindi abasore n'abakobwa mwigira ubwoba bwo gushaka humura ntuzashaka nka mama Charlene kandi rwose nta nubwo uzashaka nka runaka uzashaka ukwawe ariko uzabiharanira kandi ugomba kubitegura hakirikare I love you.